nukumaramba sangwaripo. Ngo mvuza shaka, ndamugira niinza shaka. Aramba sangichinu chikuteri mzemziri ingiro mzengu shaka. Jauva yukuza shaka nichi. Ndamugira nusibja maguru wapu yeho igichachasiga ya nichizimu. Imani fitumulasha kujare mnevjosu. Harukunu mvugi imana. Arikomuga hakani mbaraga zayo. Imani njende shana maguru mfiti. Urumva yana ndigwana gushaka umusore koko. Imani igaburira abantu badahinga badasenga batavoma. Urumva koko ibyo byaye nani. Harukunu mufata imana nk'inyantege kandi imana irashoboka. Akantu umugabo aherutse kumbwira numva. Yaravuze ngo ubu ndamutse ndyamye nijoro. Zaburi nshya.
umuntu wese ariye ibyo murimo muranyumva abantu banyuma bari ku ntebe y'inyuma muri kunyumva mama ibaho umugisha birashoboka ko hari abantu bamaze akanya bari bibagiwe twari tuvuze ngo tugiye kuganira ijambo ry'imana ryanditse mu byakozwe n'intumwa igice cya cyenda turasoma umurongo wa mbere n'umurongo w'icyenda abantu bari bibagiwe gatoya kubera umunezero wo kuririmba mwongere mugaruke mwongere mugaruke imana ibaheze agire cyane haranditse ngo ariko sawuli akomeza gukangisha abigishwa b'umwami ko bicwa ajya ku mutambyi mukuru cyenda haravuze ngo amarayo gatatu atareba atarya kandi atanywa intego y'ijambo ry'imana iravuga ngo ibyagukanze ntacyo bizagutwara mana ihimbazwe munyikirize ngo amen mwebwe mwese mukurikiranye ijambo ry'imana abo turi kumwe n'abandi tuzaba kumwe mwese ndabanezerwe kuganira namwe ijambo ry'imana imana ibaheze agire cyane amen nusoma neza iki gitabo munyemerere gato ni ubwa mbere ngeze hano ariko birashoboka ko hari abantu benshi bari bambonye ari ubwa mbere adafite amakuru yanjye navutse nk'uko namwe mwavutse nza gutambuka mu nzira amarozi bateze ndayatambuka amaguru abanza gupfa kuba yuma nyuma yo kuma arabyimba nyuma yo kubyimba arabora babona nta kindi bayakorera usibye kuyaca ubumuga amarozi nayo atambutse muri 99 natangiranye n'ubumuga mu 2000 imana yampamagaye muri itorero 2005 2008 ndibatezwamo impa amasezerano menshi ariyo amwe muri kugenda mubona cyangwa mwumva turabishimira imana imana ihimbaza amen munyikirize amen kandi bakuvugisha ijambo ry'imana mamaze kurumvikana ijambo ry'imana iki gitabo dusomye cyanditswe n'umugabo witwa Luka niwe wacyanditse iki gitabo kirimo izi nkuru dusomye z'umugabo witwa Sawuli Sawuli muramuzi cyane mwamubwiwe kenshi cyane ariko nanjye nashatse kugira ngo tuganire mbabwirire ijambo ngo nubwo hari ibyabakanze ariko nimuhumure ntacyo bizabatwara mana ishimwe cyane Sawuli yari afite ingeso yo gufata abantu b'imana ubwoko bw'imana abantu bamamaza ibya kirisito akabafata akabakubita yarangiza akababoha bigera n'aho abona ko bidahagije kugira ngo abakubite ababahe afata umwanzuro wo kujya kwaka inzandiko zimwamabara no kubashyira mu nzu y'imbohe abahora kuvuga izina rya kirisito ariko aba barabyumva baranabimenya bibiliya iravuga ngo kugwa kubakanga bafata inzu
turashimira Yesu yuko ibikanga abana b'Imana ntacyo bibatwara birakanga bigakanga bigatera ubwoba ariko Imana ishimye ko nta kintu bidutwara muvuga cyane ngo amen Ngari munsi iragenda nabwabwira ashibwe nushama iki gice kirakubwira ukuntu ko yari ari kumwe n'abandi bagabo ariko yaragiye hehe yaragiye I Damasco kubera ko abigishwa abantu b'Imana ariho bari bari agiye kubatera ubwoba agiye kubakanga agiye kubakubita agiye kubaboha nta wundi mugambi afite uwo kubashyira mu nzu y'Imana ariko umuririmbyi araririmba ngo iraturebera ku manywa na nijoro ntabwo isinzira Mana ishimwe haleluya twebwe turasinzira ariko Imana ntabwo isinzira Mana ishimwe ngo ari mu nzira ajyayo ari muri iyo nzira agiyeyo ubundi rimwe na rimwe abantu iyo uri mu bibazo utekereza kuri wenyine waba uri mu bisubizo mu byiza ugahita utekereza kuri kumwe n'Imana ariko umuririmbyi we araririmba aravuga ngo nshatse kugukurikira buri munsi mwami Yesu mu gihe cy'umukuru Nezero ndetse no mu mubabaro ubwo tubanjirije tuje tugukurikiye tuzi rwose ku hafi yo nshatse kubabwira ko mu gihe uri mu bihe byiza Imana muri kumwe no mu gihe uri mu bihe bibi Imana muri kumwe haleluya haleluya Mana ishimwe cyane ngo ari mu nzira yaracyeje ngo agiye I Damasco nshatse kukubwira ko no mu gihe wawe ubana uri wanyine kandi muntu muri kumwe data wa twese muri kumwe Imana ishimwe cyane babari bagiye ariko ntabwo bazi amakuru n'abayazi bafite ubwoba bwo kuyabwira abandi yuko inzani kwegeze gute yahasandikishije bazimuha ngo ari mu nzira naragiye ariko Imana ishimwe uzi ko abantu bandika bamara kwandika bagatuza data wa twese akirukanka bishyari ntagatangira ntibikugeramo uzi nzandiko nzandiko ni ikintu gikomeye cyane data wa twese mwiza rero ngo bari mu nzira bagenda bibiri iravuga ngo yari ari kumwe n'abandi bagabo ntabwo yari wenyine kandi afite na za nzandiko ariko Mana ishimwe baragenda ngo ari mu nzira atari yabagera Mana ishimwe mba byaragukanze nawe urabizi ko byagukanze ariko humura ntacyo bizagutwara haleluya bari mu nzira bari mwabagenda baruka birangije ngo yumve umucyo w'Imana Haleluya! Umucyo w'Imana uramutungura, uramukubita, bamuruka kumukubita, nahita agwa hasi. Ariko Mana ishimwe, hari ibintu byinshi byari kukugeraho, Yesu arabitangira ntibyakugeraho, Mana ishimwe, Mana ihimbazwe. Byari bifite imbaraga nyinshi, ariko witaka, arabitangira ntibyakugeraho iyo mpamvu uri kurya bigakunda wakamara bigakunda wagenda bigakunda watwita ukabyara bigakunda Mana ihimbazwe
Imana ishimwe. Munyikirize ngo amen. Amen. Kumucyo ngo kimara kumukubita. Imbaraga z'Imana n'ububasha bw'Imana n'ubushobozi bw'Imana ngo bikimara kumugeraho. Aravuga ngo yumvijwe imubwira ngo Sawuli Sawuli undanganyiriza iki. Arangije aravuga ngo urinde mwami nka kwizera yakababaza. Ninde wamubwiye ko ari umwami? Ninde warimubwiye? Bishatse kuvuga iki? Nubwo arakwanga ariko barabizi ko uri umukozi w'Imana. Nubwo baragusuzugura barabizi ko uri umukozi w'Imana. Nubwo baragutuka barabizi ko uri umukozi w'Imana. Nubwo wakwambara ubusa ugasonza ariko uri umukozi w'Imana. Buri ndahimba ngo ni mu byago nzaririmba Imana ihimbazwe cyane. Nuramukumenya ko umuntu akwanga ubizi neza ko atari amagambo y'abantu
uyu muntu uje umusengera imana imurinde nawe ikurinde maze imana izakugirira neza gihari kugira ngo abone iki imirimo y'imana nimuvuge ngo amen haleluya umuntu yarambajije arambaza ngo ariko ngo iyo witekereje ngo ubona ngo uzabona ngo umusore ngo ugukunda kandi imana ibivugana nanjye ntabwo yari ahari imana yabimbwiye 2008 2008 irambwira ati ni ukuri uzubaka urugo irabivuga umuntu yambeba kandi bakansuzugurira uko ndeshya akansuzugurira uko ngenda namwe murabibona nyine muvoma yanjye yo hasi ariko iyo igiye gutabara ntabwo ireba uburanga ntireba igihagararo yitwa ishobora byose mana ishimwe haleluya haleluya imana irabimbwira ambwira ngo uzakora ibiterane byinshi ariko hari igiterane kizavamo umusore akagukunda ajya mu biterane byinshi nk'ibomba ariko bikanga bikaba iby'ubusa nkakundwa n'abasore bamwe na bamwe imana ikabanga ariko sinshogora rimwe njya ahantu umuntu arambaza ngo ariko ngo wumva uzashaka ndamubwira nti nzashaka arambaza ngo ikintu kigutera ibyo byiringiro byo gushaka iyo wumva yuko uzashaka ni iki ndamubwira nti usibye amaguru bakuyeho igice cyasigaye n'ikizima haleluya ubundi hari ukuntu muvuga imana ariko mugahakana imbaraga zayo imana ingendesha nta maguru mfite urumva yananirwa no gushaka umusore koko imana igaburira abantu badahinga badasenga batavoma urumva koko ibyo ari byo byayinanira hari ukuntu mufata imana nk'inyantege nke kandi imana irashobora haleluya yanagiye nganira n'abantu ibintu byinshi banyereka ko bidashoboka ariko byarashobotse se ntabwo ndi umugore haleluya si ndi umugore se hari ibintu abantu babakangisha ariko mwamaze kumenya imana mufite ubwoba bw'iki mwaramenye imana mwere kugira ubwoba mwere kurakarira abantu hari igihe umuntu agukorera ibintu ariko atari we ari satani wowe wimurakarira senga urebe icyo imana iri gushaka nyuma y'ibyo byose biri kuba ibintu byabakanze byere kubatera ubwoba data wa twese arahari kandi icyo agambiriye ni ukugirira neza abantu be imana ishimwe cyane haleluya haleluya ikintu na kimwe imana idashoboye abantu barifashe bamwe na bamwe bajya ku ruhande baravuga bati ntabwo tugiye kwinjira muri ubu bukwe ejo tutazabaho tugashe bajya ku ruhande ariko nanjye nkabasenga imana nabavuganye nayo kandi ngikomeje kuvuga kugira neza kwayo ariko imana ishimwe imana ibyo byose ihesha icyubahiro nari narabwiye imana kutakutega iminsi ibiri ni ukuri niko byagenze ubukwe bwanjye bwabaye haleluya hari ibintu byagukanze ariko humura ntacyo bizagutwara birashoboka ko ari ideni ryagukanze ariko humura uzaryishyura haleluya birashoboka ko ari umurozi wumvisha wagukanze ariko humura ntacyo azagutwara uriho n'ejo uzabaho uzakomeza ube kuko imana ifite ububasha n'ubushobozi ku byaremwe byose haleluya haleluya inshuro nyinshi nakundaga kujya ahantu nkanaribona neza yuko ahantu nagiye
kizagera imana ikihesha icyubahiro uriya umuntu ari guhora uhoro uhoro buhoro Yohana yaravuze ngo umubiri nta kintu maze mu bice bitandatu muzabisome neza arabivuga ngo umubiri nta kintu maze hari ukuntu k'umuntu agusuzugura bitewe n'ukuntu ari kukubona umeze ariko turashimira Yesu ureba kure mu mitima akabasha kugirira neza abantu nubwo abantu babona ko hari ibyo udakwiriye ariko Yesu arabizi ko bikwiriye mana ihimbazwe cyane Imana ikora biradutangaza nta n'uwabimenya uko biri hari kwicansino pibyo Imana ishaka ari byo nkwiriye shimishije yaravuze ngo ubundamutse ndyamye nijoro nkabyuka mu gitondo nkasanga amaguru yawe ariho yaje nahita mbwira imana ntumugore nagusabye ntabwo ari uyu wo wampaye ntabwo ari we ngarurira umugore wanjye karansekeje sinzi ukuntu nkibutse karansetse imana Imana ifite ububasha ku byaremwe byose Sawuli yari yabonye n'inzandi ko agomba kujya kubarengana akabakubita akababoha akabashyira mu nzu y'imbaga ariko umugambi we ntabwo wagezweho Mana yarabarinze imusanga akiri kurakara yana bagera kandi yaharekera bakanga Sawuli nta nubwo yarinjije yari yarize musoma neza bibiri uzasanga yari yarize ahantu bita itarusu kaminuza yari yarize yarasomye azi ubwenge ariko imana ubundi reka ababwire hari ukuntu umuntu ategura akabitegura ibintu akabitegura biriyo kure umva akanagerageza muri za mbaraga ze akabikoherereza ariko za mbaraga byahagurukanye ntago bikugeraho ari zo mbaraga bigifite Kristo abageze gute ahantu utwo tuntu ubona utwo tuntu ubona kugera n'utwo utwo tumenyetso twa feke feke utabyahagurutse ariko bikugezeho byaguhita ariko turashimira Yesu turashimira Yesu ubitashe agaciro bitari byakugeraho nimuvuga cyane ngo amen bintu byagukanze ni wowe ubizi ariko naje kukubwira ngo humura nta kintu bizagutwa haleluya nta kintu bizagutwa nta kintu bizagutwara haleluya abigishwa bakomeje kwigisha abantu b'imana bakomeje kuvuga imana n'iki byose ariko Yesu kuko yanashakaga Pawulo Sawuli ari nabwo yamuhinduriye izina akitwa Pawulo nawe yabaye iki yabaye umukozi w'imana ibintu byose bigukanga biguteye ubwoba humura ntacyo bizagutwara tugiye gusenga imana Haleluya. Tugiye gusenga Imana. Kristo yaraje muri iyi si. Ahura n'imibabaro myinshi. Ariko ntabwo byamutumye umugambi w'icyamuzanye akire. Oya. Yarakomeje.
kugeruka cyangwa iki umwana w'umuntu namwe nubwo hari ibibakanga nimucike intege mukomeza kudashyirwa Kristo asasa kutujyana haleluya mukomeze muri ndaravuga ngo wabatinyutse ibyangombwa byose nazagira gute hakurikira umwami Yesu tujye gusenga Imana ni ibiki byagukanze bigatuma usubira inyuma wongere usaba Imana imbaraga zo gukomera tujye guhaguruka mu ntabwo Imana ibintu byamukanze ayibwire ngo nimwe ndashaka imbaraga zo gukomeza nubwo byankanze bishaka gutuma asubira inyuma ahubwo ngire gute nkomeze nigire imbere haleluya haleluya tujye gusenga Imana tujye gusenga Imana haguruka ubwire Imana ibyagukanze uyisabe imbaraga zo gukomeza urugendo numva Yesu anyemeza kumbuz'imbaraga Onje mu sengiteka acho za mura yanjishuri ya nenayo se sabe muyobozi mushumba wanyu watufasha gusenga Imana gusenga Imana data wa twese uri mu ijuru muremyi wa byose turagushimye turaguhimbaje mana tugushimiye kuko uri Imana ishobora byose zina ryawe nirishimwe witegereje data wa twese mana ubwoko bwawe uwiteka Imana igira neza ubona Kristo kwari bateye ubwoba mana ari kubacinega data wa twese mana mu rugendo mu izina rya Yesu Kristo uyu munsi mana wohereza umushakazi wawe data uremera Kristo mukura mu burasirazuba uwiteka Imana igira neza ni inzira zigoye mu rugendo rugoye ariko ibyo byose Yesu wemeye urabikora urategeka Yesu ucinzira data wa twese mana Murindi manuka mu binyabiziga byakozwe n'amaboko y'abana b'abantu Yesu mugeza abana baro kuri umusozi wabonde mu izina rya Yesu Kristo mana umutumye nawe araje arakuvugiye mana bw'ubwoko bwawe nubwo mu nzira Kristo ari biri kwatera ubwoba ngo ariko nibahumure ko ntacyo bizabatwara nuko bw'ubwoko bwawe data izina ryawe rishimwe uwiteka Imana ishobora byose turi mu isi mwami hari byinshi bidukangara Aridinshi mana biducinege aridinshi Yesu bituma tutajyama neza aridinshi mana bituma tudakora umurimo wawe ariko mu izina rya Yesu Kristo witeka Imana igira neza uvuze ko ntacyo bizadutwara mana urakoze izina ryawe rihabwa icyubahiro dushimiye umushakazi wawe data uvuze ijambo ryawe mu izina rya Yesu turasabye ngo umwimigisha ayo witeka Imana igira neza ari mu isi mwami Nawafite byinshi bibangamira ubugingo bwe nawafite bibangamira ubuzima bwe ariko turasenze mu izina rya Yesu giranga imigambi ya Satani ihagarare kuri we witeka Imana ishobora byose mwambika imbaraga Yesu mushyira budangwa ubudangwa mwami akora umurimo wawe data izina ryawe rishimwe bwoko bwa uri imbere yo turagusengeye kugira ngo iby'umwanzi byose ategura mana kuri bo mana ibibaca intege Ibabuza gukora umurimo wawe ibyatuma batabaho ibyatuma batagira ubuzima bwiza ibyatuma badakomeza urugendo ibyo byose turasenze mu izina rya Yesu Kristo kugira mwami Imana yacu bihagarare witeka Imana igira neza izina ryawe rishimwe kwamaganya imigambi ya Satani ku bwoko bwawe mu izina rya Yesu Kristo ahubwo reka kugira neza kw'Imana data kome ku bwoko bwayo kuko umugambi wawe kumukiranutsa Imana ari muremure ayo witeka Imana igira neza ndabizi Imana impamvu wohereje Yesu mu isi nawe kemera akaza akadupfira
kwari ukugira mwami ngo ucungure umwana w'umuntu kandi uwo murimo warawurangije ayo witeka Imana igira neza uzagaruka data uje guhemba niyo mpamvu dusenze rero mwami mwiza kugira ngo ubwoko bwawe ubwambike imbaraga ubushoboze kuko data wa twese mu ndirimbo twabwiwe mwami ngo umuntu wese mana wasize data wa twese ikiza n'ikibi imbere ye uramubwira ngo niyihitiremo niyo mpamvu ubwoko bwawe dusenze kugira mwami dushoboze guhitamo ibyiza uturinde guhitamo ibibi Yesu kugira ngo bitazatugiraho ingaruka mwami mu gihe kizaza urakoze data urakoze kukura Imana ishobora byose ngo tugire neza kandi turengere bamarayika b'Imana data baze barinde ubugingo bwacu mana barinde inzu yawe barinde ubwoko bwawe izina ryawe rihabwa icyubahiro urakoze kukura Imana yacu tubisabye Imana mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen tugiye gusenga dusengera n'abarwayi umuntu wese urwaye nafata ikiganza cye cy'iburyo afata ahantu yumva arwaye ari kubabara dusenga Imana data mu izina rya Yesu turabizi kuri muganga ni wowe uvura tukabyumva neza ko ari wowe watuvuye turi muri aya materaniro aba bantu bangana batya barwaye banze guhera mu rugo baza mu nzu yawe bari bagukeneyeho byinshi bitandukanye ndetse harimo no kuba barwaye ngo bakize turasabye kubw'imbabazi zawe nyinshi zitarondoreka kubagirira imbabazi wakize uburwayi kandi mwami n'abari mu mago batabonetse uko bagera hano batabishoboye kuza mu nzu yawe ariko bakaba barwaye turasenze ngo bagirire imbabazi bakize usengeye abari kwa muganga nabo mwami barwaye ubagirire imbabazi bakize usengeye abakiri mwami mu nzu z'imbohe zitandukanye ariko nabo barwaye ubagirire imbabazi bakize torero ryawe abera bose abarembejwe n'umubiri mwami ubakirize ubuntu bakire bashima izina ryawe kandi bashoboze kugushima uko bikwiriye mwami nubwo tugerageza ariko ntibikunde cyane nubwo tubyifuza ariko ujye wakira amashimwe yawo uko bwije n'uko bukeye urakoze turagushimiye ko ari wowe wakijije tugukomeye mu mashyi tukuvugirije impundu icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo amen muri aya materaniro turimo haramutse harimo umuntu wumva ashaka kwakira agakiza akakira Yesu Kristo nk'umwami n'umucunguzi aba yemera yuko Yesu yababajwe kubwe agapfa akazuka akabyemera aba yumva ashaka kugera ikirenge mu cya Kristo agakizwa akabatizwa mu mazi menshi yazamura ikiganza cye tukamufasha gusenga Imana nabyo nta kintu bitwaye ahari muri aya materaniro yazamura ikiganza tukamufasha gusenga Imana abakozi b'Imana turi kumwe nabo ninde buhari ngo tumufashe gusenga Imana nawe aze mu bakozi b'Imana aze mu mukumbi w'Imana umuntu umva ashaka kwakira agakiza ashaka kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umucunguzi yazamura ikiganza tukamufasha gusenga Imana nta kintu bitwaye aguruka aguruka huri aguruka aguruka nta kintu bitwaye tugufashe gusenga Imana usabe Yesu aguha imbaraga nuko natwe yaduhamagaye akatugirira icyizere nawe biracyashoboka cyane ko yakugirira imbabazi nawe ukaza mu mukumbi w'Imana ukabatizwa mu mazi menshi kuzura umwuka wera birashoboka mwanyemerera nimba ntabagoye mukanyegera hano nimba ntabagoye mwaza mukanyegera tugafatikanya gusenga Imana ntabagoye mwaza mukanyegera tugafatikanya gusenga Imana ntacyo bitwaye umuntu wese wumva ashaka gukizwa ashaka kwegera Yesu Kristo nk'umwami n'umucunguzi yegere hano dufatikanye gusenga Imana tubwire Imana imuha imbaraga Imana irabishoboye Imana irabishoboye
barabemereye mutera intambwe mwegera abatambyi abakozi b'Imana mwegera abantu b'Imana turi kumwe hano abantu twicaranye hano kuri altari muhaguruke twegera aba bantu b'Imana b'Imana yaremye itorero ry'Imana niba hari n'undi waje atugana ariko akaba ashaka kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umucunguzi akaba ashaka ko Imana yamwese ikamutunganya kuko ushaka kubana n'Imana abaye ahari turacyakubwira ngo tera intambwe uze begere abantu b'Imana tugufashe gusenga Imana dusenga n'Imana nawe tubwire Yesu akweza gutunganye ugera ikirenge mu cya Kristo ubatizwe mu mazi menshi uhabwa imbaraga z'Imana zigiye zitandukanye torero ry'Imana mudufashe muhaguruke dufatikanye namwe gusenga Imana abantu b'Imana tubasengera uwabatari yakizwa yaza ariko abasanzwe b'abanyetorero mukishijwe nk'abatizwe mu mazi menshi muhaguruke dufatikanye gusengera aba bantu nta kintu bitwaye yarageza nawe baragusengeye yarageze nawe dufatikanye gusengera abantu b'Imana reka dusabe umuyobozi adufashe gusengera aba bantu b'Imana natwe tubazengurutse n'abanyamasengesho twese hamwe dufatikanije Imana ibahezagire cyane Imana data wa twese uri mu ijuru muremyi wa byose turagushimye turaguhimbaje mana tugushimiye kuko uri Imana ishobora byose izina ryawe nirishimwe ubu ni ubwoko bwawe data wa twese mana buciye bugufi imbere yawe mu izina rya Yesu Kristo turasenze mwami w'abami kugira ngo data ubagire neza Yesu mwami kuko data baciye bugufi imbere y'ibirenge byawe ayo witeka Imana ishobora byose mana bemeye kugera ikirenge mu cyawe witeka Imana igira neza bakagera ikirenge mu cya Kristo uwiteka Imana ishobora byose bamwe basanzwe ba mu nzu yawe uwiteka Imana igira neza ari kugira abagira imbaraga data mwami Imana yacu zatuma Imana bajya mu mazi menshi Imana kibi kibazo ariko turasenze mu izina rya Yesu kugira uwiteka Imana ishobora byose ubashyireho imbaraga zawe Imana ubashyireho ubudangaga bwawe ayo uwiteka Imana byose Mana kumubatiza uzakurikira uwiteka Imana igira neza muri uku kwa 12 turasenze Yesu kugira ngo uzabahe imbaraga kandi uzabashoboze kandi uzabahagararire kandi Imana uzabagirire neza uwiteka Imana ishobora byose zina ryawe rishimwe turinginze cyane uwiteka Imana migambi y'abadayimoni mu izina rya Yesu ngibaveho ayo uwiteka Imana ishobora byose Mana ubandike mu gitabo cyawe Mana Baba ubwoko bwawe Yesu wishimira Imana igira neza Imana ishobora byose Mwami Yesu ugomeza ubaragire ubaragize imbaraga zawe zera Mwuka w'Imana Data ajya bahugura ko bukiye nuko bwije ajya basanga kandi abashoboze Imana gukora ibishimwa nawe zina ryawe rihabwa icyubahiro urakoze Imana kuko uri Imana ishobora byose ngo bagire neza Data kandi imbaraga y'Umwuka wera igendane nabo Mwami zina ryawe rihabwa icyubahiro
urakoze mana ngo dushoboze kandi tugeze kandi wafashe tubisabye imana mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen haleluya munyemerere kongera dufatanye irindi sengesho umuntu uri muri aya materaniro ariko akaba yumva yarasubiye inyuma warukishijwe ariko subira inyuma urahari ngo tugufashe gusenga Imana ninde muri we umva muri we yarasubiye inyuma ariko akaba ashaka ko tumufasha gusenga Imana birashoboka ko nabantu batabizi ariko wowe witekerejeho umva warasubiye inyuma mu mutima wawe wanyemerera nawe ugahaguruka tugasengana Imana tukongera tugasaba Yesu akaguha imbaraga ndabona umuntu umwe ninde wundi nawe yego mani bahu umugisha undi nawe uri kubyumva kumva mu bintu by'Imana yaragize intege nkeya agasubira inyuma uko umuntu rero agenda asubira inyuma niko satani amusanga akamuteza gukora ibibi bitandukanye ariko tugiye gusaba imbaraga z'Imana zikomeze zibabeho mwongere gukomeza kuba mu buntu bw'Imana data mu izina rya Yesu bana bawe barahagurutse muri uyu murimo wawe muri iyi nzira ijya mu ijuru bagize intege nkeya hari imirimo myinshi batagikora kubwo gusubira inyuma turabasengeye ngo ubahe imbaraga bongere bagaruke bakora imirimo myiza ikwiriye rwose kandi kubwo imbabazi zawe ongera ubishimire urwane n'ibibarwanya mu izina rya Yesu Kristo uhiga ibibahiga mu izina rya Yesu Kristo uburinzi bwawe bubabonekeho ubutabazi bwawe bubabonekeho ibyo bashaka kubibahe ibyo bakenye ubibahe mwami Imana yacu urugendo ruracyakomeje kubera ko Kristo ntabwo araza kujyana itorero ngaho bakomeza ubayobore gusubira inyuma kwabo kurangire mu izina rya Yesu ubahizo mbaraga dukomeze kunezeranwa nabo urakoze kuri Imana urakoze kare wowe ubahaye imbaraga urakoze ko nabo bagiye kurwana intambara yo gukomeza gukora ibitunganye bakareka gusubira inyuma urakoze kari wowe ugiye kubitaho urakoze kumwuka wera abashyiriye turacyavuga ngo uhimbazwe mana turabigushimiye kari wowe ubibahaye kugaruka banezerewe mu nzu yawe mu izina rya Yesu Kristo amen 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 haleluya mbere yuko ntanga umwanya iteraniro rikirangira nimba mubinyemereye ndaza kuganira iminota byibura nk'itanu ndayibasabye iminota itanu yo kuganira n'abanyempano iminota itanu itanu ndayibasabye mu byubahiro byanyu muze kuyima Imana ibahezagire murakoze Mani ba imigisha Arushe arahita rere mukana Hallelujah Leka badushireho uduturisho Indirimbo mwakagombye kuririmba tuzeye kuzimuhereza aziririmbe. Bashyiraho uduturisho mumenye ko nigiye kiri kugenda muture vuba batange raporo ariko indirimbo zo turi kuzakira. Reka turirimbire mu izina rya Yesu. Thank you.
abana abana begiriro hepfo abona hagarara Yesu ya mama re.
Thank you.
Kandi umva we wagiye.